Wowe n'imbeba muri bamwe, mwese nago muzi gusesengura. Sadamu, Sadamu. Yewe. Akamuri ibigoryi mwebwe, nta nubwo muzi gusesengura. Mumeze nka Sadamu w'umunyamakuru. Wowe uba wumva ukaze, kandi mu by'ukuri njyewe ndakaze kukurusha. Ariko ibibazo biragwira kabisa. Uba agakwavu kameze nk'imbeba koko, urumva ukaze kundusha. Ibyo ushaka byose nta kibazo. Icyo nzi ni uko nimara kugukurura ndi bugukorere kandangirasiyo. Sawa, na kibazo. Reka njye muri position maze dutangire gukora kururanasiyo. Kariya gakwawu buriya kanyoye kiwingu ingana gute kugira ngo kazinduke kumva gakaze kundusha? Ewana, reka nze iyi migozi nyikorere zirikasiyo, maze imbogo n'inzovu ndebe filime yazo. Dore tugiye guhagarara hano, dore tugiye guhagarara hano maze turebe filimi ya danger. Twagiye! Uwo ni Bakame. Reka nze mukurure maze anagera hano mite mukorera pinyizasi. Bakame ndumva ari tayari noneho. Reka nze mukorere kururasiyo maze nagera hano mukorere kandagirasiyo. Yabababababa, burya ka Bakame kangana kuriya gafite imbaraga zingana gutya. Ya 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 ya, burya ubugabo si ubutumbi kabisa. Aka kantu kari kumbiza ibyuya. Buriya biriya bigoryi biri gukururana, bizi ngo ninjye turi gukururana. Nibimara kuruha ndaza kukwereka uburyo turi bubikorere tekinolojiya.